mbega ntabwo ubundi abisirayeli bitaga imana papa, ibi ndagira ngo tubyibuke, ariko bakabivuga nk'izina ry'icyubahiro nk'uko bavugaga ko ari Yehova. Imana rero nyamwira abantu ngo ndetse uyu niwo mwihariko w'ubukristo, ni kimenyimenyi n'ujya mu basilamu basa n'abamuzi bakwirwa iyo uvuze ko imana ari data. Ariko Yesu yemeye kubimenera amaraso kugira ngo ahindure imana data. Yaravuze ngo nimusenge mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru. Yemeye gupfa ngo imana ihinduke data, kandi apana papa w'icyitiriro data bwite. Yabimeneye amaraso. Reba rero tuba turamuvuga tubwira abantu bari turamukinisha n'iso yagukuramo ayo menyo n'iso. Uwo Yesu wubahe ngo imana irabyumvira ngo tugende umbwire abisiraheli bambare tuzahurire kuri Sinayi, noneho mbiyereke maze bakubahe nanjye bantinge. Urumva iyo gahunda? Mu bice makumyabiri si njyewe mu kuva bice makumyabiri ngo abibwiye abisiraheli baranize baravuga ati tuzayibona ati izaza ati sawa. Ati gahunda ni iyihe? Ni ukwambara neza mugafura saa tatu mwese muzaba uri ku musozi. Sinari mpari ariko nibaza ko abagore bahuye ukavuga ati tutayibona. Murabona uyu munsi ni njye nayo. Abagabo nyine biyemeye bavuga ati tuba turi imbere, abana bari aho mukanya, iraza sangahe, iraza sangahe. Urumva ngo hanyuma inkuba n'imirabyo biravangavanga. Abadamu ati ndashaka kujya kuri tuwarete. Abana ati mama baba begereye abagabo ati wallahi natwe tufite ubwoba. Abagabo ngo abayobozi begera munsi ati wo kabyara we watubwiriye wayitubwiriye wayitubwiriye mose mose iyo mumenye bavandimwe wamumenye Yesu wamumenye Yesu wamenye uwo ari we. Umufaransa yabuze uko amusobanura avuga ngo jezi ngo iryo ni ijambo ry'impine ngo ni impine ubundi ntabwo ryuze, kugira ngo ryumve neza ngo iyo je iravuga ngo ni Jehova niwe utuma ibintu byose bibaho, ngo iyo e iravuga ngo ni eterineri yabayeho isi itarabaho, ngo iyo haleluya iyo esi uri tubabwire Yesu tubabwire ntabwo ari amagambo n'imigani twakurikiye, n'uwo twikoreyeho uwo twiboneye ijambo rye rigakiza niwe jambo w'ubugingo. Ntabwo ari imigani twakurikiye, ntabwo ari filozofi z'ibitabo twasomye, oya z'ibitabo twasomye. Shimire Imana yampaye umugisha wo kongera kubana namwe kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Yakoze kunera iteka ikabona ko nanjye nkwiriye kuba muri nezeza ijuru. Yavuze ko ari ku nshuro ya gatanu, ku nshuro ya mbere ndumva nari mpari, hari n'iya kabiri n'iya gatatu, kereke iya kane ahari, n'iya gatanu nagiriwe ubuntu. Kugira ngo mubyumve neza, avuye hano avuga ko kano gatuti gahenze, none njyewe barakampaye. Mwarakoze kandi ntero nyirurugatenye wikiriza nanjye ndashimira Apotre Gitwaza, kubera ko nyine niko bimeze hano. Turamushimira ko yaduhaye uwo mugisha natwe tubwirize ubutumwa bwiza. Imana ibahe. Nsabe rero kuri tekinike nanjye niba bitari kure badushyirireho umutwe w'amagambo turimo tugendera hano muri nezeza ijuru uyu mwaka, hanyuma tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye.
nija ni ah imari baho mugisha aha nge sindi kubireba hari ari kamindukire gusana Kristo hari hakadomo bakabaza ngo se bizansaba iki amen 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 ndakeka ko ya pipiste nge ya bakanza akore mu gitekereza reka da ni ngewe byarangiye imana ishimwe cyane musubize haleluya haleluya gusana Kristo ese bizansaba iki amen mu byukuri hari ijambo ryigeze kungora gusobanukirwa maze gukizwa ryarangoye bitwara igihe murabizi namwe hari byababayeho hari ubwo utamenya ibintu ntubisobanukirwe ariko abo muri kumwe mu rusengero bose bakaba babizi ugahitamo gusakrifiya ubwoba bwawe cyangwa se gutinya ko abantu bari guseke ukagendera mu kigali ukavuga ati yes bavuga ibintu nawe ukabivuga ariko mu byukuri hageze ugutungura atari kibyuvuga ni iki ukababwira ati ni ibintu nyine urabona hari igihe murakubaza ikintu ukamusubirisha ikintu kuko utazi ibyo uvuga neza icyo ushaka kuvuga ni ijambo ryitwa umuhamagaro yigeze kungora gusobanukirwa ese umuhamagaro ni iki guhamagarwa ni iki cyane ko aho njyewe nakirijweho nakuriraga iryo jambo ntabwo ryari ijambo rikunda gukoreshwa cyane ariko mu matorero y'umwuka matorero reve aje bagakunda gukoresha iryo jambo guhamagarwa byatumye rero mbyika iyo ibintu bitabizi ariko se buriya bisobanuye iki ngira amatsiko yo gushaka kubimenya rero sindabimenya neza cyane ariko nibura reka mbasangize ibyo namenye imana yaraduhamagaye umuhamagaro wa mbere uhebuje indi yose twahamagawe twahamagariwe kuba abana b'imana haleluya yaraduhamagaye atuvana mu byaha atuvana mu rupfu iyo tuvuze ngo twavuye mu byaha hari abantu bavuga ati n'ubu ntabwo mukibikora burya icyaha ntacyo cyari kuba gitwaye iyo kitaza kugira ingaruka yego ubu twese ntugire ngo turabyanga gusa twangiye ingaruka zazo icyaha aho nakirijwe ahantu natinze baracyangaga ku buryo bajya bavuga ngo icyaha ngo nimishira ngwihishemo maze gusigira ubumuga urumva kugira ngo bumvikanishe ububi bwacyo cyo gatsindwa ni kibi koko ariko ntacyo cyari kuba gitwaye iyo kitaza kuba gisiga urupfu kandi urupfu rw'iteka iyo tuvuze rero ngo twakijijwe ibyaha ntabwo ari ibi ngibi gusa ingaruka zabyo nyabo icyo bitera twakijijwe urupfu rw'iteka ni ukuvuga ngo twahamagariwe guhabwa ubugingo buhoraho amen yesu amaze kuduhamagara uwo muhamagaro woroshye uwo muhamagaro impamvu mvuze ngo woroshye we yishyuye igiciro ariko twe twaje ntacyo dutanze njya ntandukanye ubusa n'ubuntu tujya twitiranya ibyo bintu ubuntu si ubusa yego ubu mpamagaye pasita nkamuhereza rwose nyemerera pasita wakire ibi muhaye ni ubusa yego rero ntabwo imana yaduhaye ubusa ahubwo yaduhaye ubuntu ubuntu butandukanye n'ubusa amen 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 definisiyo z'ubuntu ziba nyinshi ariko reka mpitemo iyi ubuntu baravuga ngo ni impano y'agaciro ihabwa umuntu ntacyo atanze ngo akayihererwa kuko badashobora kubona icyo giciro uyiguhaye akayiguheshwa n'urukundo ni ukuvuga iki yesu kirisito yaduhaye impano y'agaciro yitwa ubugingo buhoraho ryasabaga amaraso y'umwana w'intama atagira ibara ntagire inenge nagira bumenyeshe ngo nge nawe iyo tuba beza tukitanga ntabwo amaraso yacu yari gukiza na byo ubwabyo si amaraso yari akenewe oya ni amaraso nk'ayo umwana w'intama utagira inenge yitwa ya yesu atanga ubuzima iyo tuvuze amaraso saya oya kuko umwanditsi w'abaheburayo ibice icyenda yaravuze ngo burya amaraso asobanuye ubuzima ubugingo yaduhaye ubuzima bwe kugira ngo natwe tubone ubuzima amen ubuntu rero ni iki nicyo yesu yishyuye cyitwa ikiguzi cy'amaraso ye akacyishyura kugira ngo akigure icy'agaciro tutabonera igiciro cyitwa ubugingo buhoraho akiduhereza twebwe tutabikwiye turaba gupfa turi abanyabyaha aravuga ngo nimwakire ubugingo buhoraho imana ishimwe cyane ntabwo ari ubusa rero yaduhaye ubugingo amen amen ubuntu si ubusa iyo bavuze ngo kujya ku mupira ngo uyu munsi uganda n'u rwanda birakina ngo ariko kwinjira ni ubusa barabona kwinjira ni ubuntu uzi impamvu hari abishyuye
wowe ntacyo uri butange ariko bishyuye kandi uzarebe kenshi iyo bibaye ubuntu abagenda ni abakene burya abakire imana bahaye impano yo kwiratamo iyo ibintu byabaye ubusa ntibazi iyo byabaye ubuntu ntibazi iyo mpamvu yesu yavuze ngo ndagushimira data nyir'ijuru n'isi ko wowe watekereje ukareba abakene abatagira kivurira haleluya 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 ubundi twihishe muri aya makote gusa turabatindi nyabo yatugiriye ibambe ahamagara abakene ahamagara abatindi out and in imbere n'inyuma abakene mu mutima n'abakene araduhamagara aduhereza ubuntu imana ishimwe cyane ngomba guhamagara uwa mbere uwa kabiri rero akimara kuduhamagara ukigeramo mbere yo gutekereza gusabinga n'ibindi yaguhamagariye gushushanywa n'ishusho y'umwana wawe niko twasomye ijambo twarivuze kenshi kenshi cyane bavandimwe ngewe niko mbibona aho ngeze nijuriwe umbajije ngo intego z'inzandiko za Pawulo ni izihe mereye ku Baroma navuga Abakorinto nakurikiza Abagalatiya navuga Abakolosayi navuga sanga intego ari imwe ni ukwibutsa abantu yuko bahamagariwe kugira ishusho gushushanywa n'umwana w'Imana reka mbere mu Baroma 8:29 yaravuze ngo kuko abayamenye kera yarabahamagaye abahamagara kugira ngo bashushanywe n'ishusho y'umwana wayo Abakorinto ibice bitatu 13:18 iryo jambo yari dusomeye ejo Antoine mu gifaransa ari wavuga ngo yaduhamagariye kugira ngo tugire ubwiza burenze ubwo twari dufite nk'ubw'umwana w'Imana yabyandikiye Abagalatiya Galatiya bo baramubabaje kuko ngo ni igitabo cy'intambara yo kwizera aragaruka arabwira ibice 4:19 aravuga ngo bana banjye batabo ndamukwa kugeza igihe Kristo Yesu azaremerwa muri mwe yari yo ntego niko niwo mutima Abakolosayi 3:10 yaravuze ngo ubwo yabahamagaraga kabeza Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane yaduhamagariye kugira ngo twebwe tugire ishusho y'umwana wawe uwo niwo muhamagara ntabwo twahamagariwe urabona ahubwo dutakwiba yarakoze Imana yo kabyara umwuka wera yahaye ihishurirwa papi akavuga ngo ujye unyibutsa impamvu y'agakiza kanjye si ukugira ngo tube muri zion temple ubundi hari igihe bidushuka bigahinduka nk'ikimina bigahinduka tukarwana ishyaka ry'amadini yacu zion yacu urumva tukarwana n'izizi ijuru yacu tugahora muri ibyo nyamara icyo twahamagariwe nyamukuru ni ukugira ishusho y'umwana we ni ugusanga amen ariko se naje kwigisha calling narimo basuhuza ubu ngubu mbega narimo mvuga ngo twibuke kuvuga ko twahamagariwe gusa na Yesu nyuma yo kuguha ubugingo buhoraho nta kindi cyatumye atakujyana mu ijuru ni ukugira ngo mu isi werekane uko Yesu asa amen hari agatekerezo na anekdote ni agatekerezo ngo Yesu ageze mu ijuru ngo abamarayika baramwegereye baramubwira ati karemo kabisa atereka bakukubita buriya twari duhari ni uko turabizi ko tutagutererana ariko abantu baragutsibuye kwiri sinaba abaruma n'abagume kwiri ubwo abandi ngo begera ku biriganza bye avuga ati baragutoboye kwiri abandi baramubwira ati twari duhari nimba nitwe twahirinze baravuga barangije noneho umwe aravuga ati ariko ngiye sinaripfana ariko buriya bagukubiteraga iki atuzi ko nta shuri usizeyo nta torero usizeyo nta vuriro usizeyo nta ONG usizeyo nta association ukwirwa kubitirwa gike ngo Yesu arabasubiza ati ibyo koko nta shuri isizeyo nta nitore usizeyo itore mvuga ni idini nta nubwo usizeyo bank urabona nta nubwo usizeyo ikindi kintu ariko hari ikintu kimwe gusa usizeyo ni abagabo 12 abagabo 12 arababwira ngo murindire gato mu minsi iri imbere muzamenya icyo nakoze abasomye ibyakozwe mu 17 ngo Paul yavugaga ubutumwa baravuze ngo ba bantu bababonye babakomera induru ngo dore ba bantu bubitse isi bageze nimba haleluya bari bameze nka bombe atomike aho bageraga bubikaga ubuzima aho bageraga bahinduraga ubuzima Imana ishimwe cyane noneho nge nawe uyu munsi turi abakristo kandi nta vuriro yasize abagabo abaremye mu buzima aba disciples abahinduye abagize nk'ukwari yohereza umwuka bagenda berekana Yesu
Amen. Amen. Gusa na Yesu nicyo twahamagariwe. Uyu munsi rero najya gutuza kureba kandi gace gato Imana yashize ku mutima wanjye. Tugiye kuganira kandi kweri tugiye kuganira. Nanjye narahishuriwe kandi nongeye kongera kumuhishurirwa Yesu. Tugiye kuganira muri urwo rugendo rwo guhishurirwa Yesu. Najya ngo tuganire kuri iki kintu ariko ubundi Yesu mu by'ukuri ni nde. Amen. Amen. Nanjye nakamura vrema ubundi mu by'ukuri Yesu ni nde. Uretse bya bindi bya filozofi ibi bintu bibaye ibibazo ubundi biragorana. Namwe mwari mubizi umwaje gufite imyaka ingahe nisanzwe mbizi bavuga ati se kubera iki. Urabona niyo mpamvu ibibazo bigoye. Ariko nagira ngo tuze kuganira dusesengura iki kibazo kivuga ngo Yesu mu by'ukuri ni nde kuri we. Amen. Amen. Nasubije se amen. Amen. Mugapfukamunwa amen. Amen. Nasubije ubanza ariko kagabanyijwe ariko muze kongera. Imana ibahe umugisha. Mu by'ukuri Yesu ni nde kuri we. Bavandimwe igitumye mbaza iki kibazo inyigisho y'uyu munsi iri bushingira nuko kutamenya Yesu neza uwo ari we si ikintu kitwe kuduhangayikisha twebwe gusa oya ni n'ikintu cyahangayikishije Bibiliya ni n'ikintu cyahangayikishije Imana biratangaje kubona ko mbere y'uko Yesu avuka ubuhanuzi bwamuhanuweho ubundi Yesu yahanuye ubuhanuzi bwinshi abahanga baravuga ngo burenga 600 mbere y'uko abaho navuga bizi za theology baravuga ngo usesenguye muri Bibiliya ukareba ubuhanuzi bwanuye kuri Yesu buvuga ko azaza burenga 600 buhanurwa mu myaka irenga 1,000. Rero Yesu yavuzwe mu buryo bwinshi ariko kimwe mu byahanuwe kuri we ariko by'impungenge ku Mana ni ibyavugaga ngo uyu mugabo mubona avutse avukiye ku ikimenyetso kigirwaho impaka. Turi kujyana Zaburi 118 ntabwo ndi busome Zaburi 118 haravuga ngo azaba ibuye ritsitaza ngo azaba urutare rugusha. Turi kujyana nshuti yawe Yesu avutse umuntu waje kumwakira bwa mbere akamuvugaho ko ari umwami yitwa Simeyoni. Muribuka amagambo yavuze ngo yari ategereje Mesiya ni ibice bibiri nanone muribuka ategereje Mesiya ko azamubona. Imana iramubwira ati wowe ntuzapfa utabonye Mesiya. Bibiliya ntitubwira imyaka yagize yari mukuru gusa ngo ku buryo yari afite imyaka myinshi n'urupfu rwari rwaramunaniwe ngo kuko isezerano ryaravuga ngo uzapfa ubonye Mesiya. Amubonye rero arahanura aravuga ati dore agakiza kateguwe gategurirwa Isirayeli. Ndamubonye nari nkwiriye kwipfira ngo reka kimubona aravuga ngo uyu mureba avutse uyu avukiye kugira ngo abe ikimenyetso kigirwaho impaka maze wumve bamwe muri bo bakwe abandi babyuke. Imana ishimwe cyane ngo kandi abanyamahanga bo bazaba confused bamwe na bamwe abandi bazamwizigira. Imana yacu ishimwe. Imana yacu ishimwe. Yesu ni ikibazo ku buryo nawe ko abantu batamuzi bamwitiranya nawe ubwe yabigizeho ikibazo ngo yegere abigishwa be barimo basenga bari ahantu bita ngo i Kayisariya ya Filipo. Ni nkuru dusoma muri Matayo 16 uhere ku murongo wa 13 nawe uze kuyisoma ngo rimwe arangije iyo ubireba usoma iki gitabo cya Matayo yari ageze nko hagati na hagati y'umurimo ndavuga ushingiye ku bitabo yasa n'uwari ugeze hagati mu murimo. Afite abagabo basize abagore afite abagabo baretse akazi baretse kariyeri zabo baramukurikira rimwe rero mu gitondo araza ariko buriya mujya mubona abantu banyitabiriye. Iki kibazo kiroroshye cyane kuvuga uko abantu bavuga ngo buri wese arahaguruka ati bamwe bavuga kuri Eliya ngatuya oya iwacu be bavuga kuri Yeremiya abana terekada bajya bavuga ngo umwe mu bahanuzi batutse abandi baravuga ngo uriye Yeremiya n'ibindi buri wese yaravuze. Umva rero arahindukira ati ese uko bavuga ati nuko ati ati baracanganya icyo none se uretse abo mwebwe mu by'ukuri kuri mwebwe ndinde mu nyitane. Amen. Amen. Murabizi ko muzakomantere zisobanura ibintu baravuga ngo abigishwa ngo barebye mu mana barebye banze guhuza nabo amaso
ngo bakajya bareba mu mano bavuga ati hari ubundi kwepariyo yayo ubundi harya ni noneho ngo Petero umwuka wera amuvana mu isoni ngo atere intambwe eshatu amwegera aramubwira ngo nkurikije uko nkubona uri Kristo umwana w'Imana amen amen turi kujyana inshuti zanjye mu ntambara ubu ndacyegeranye ngo tuze kumva icyo umwuka wera yashize ku mutima wanjye rimwe bigeze gutuma abigishwa abasirikare trained baravuga ngo nimugende mumufate bari bafite mandat d'arrêt mugende mumufate mumusane mumuhagarike baraza gusa bafuruninze basanga abantu bicaye hano arimo arigisha ngo avuga amagambo arabwiriza afandi wari ubayoboye atangira gusubira inyuma agiye guhindukira abona abandi barimo bararira cyangwa baraseka cyangwa barazamura amaboko arangije akata yisubirirayo ngo agaruka kuri bari bamutumye ati tutamuzanye ati nagira ngo mbabwize ukuri kuva aha yaha abantu babaho nta wundi muntu wari wavuga nkawe nimushaka mudusezerere inyota ngizi tuvuye mu kazi ntabwo twatinyuka kumufata nta muntu wari wabaho ujya uvuga nkawe abantu baravuga tuvuze nawe se mwayobejwe mwahindutse abanyedini mwanagiye mu idini rye ati reka da ni umukristo abandi ati siwe ni umuhanuzi abandi ati siwe umva rero nkunda umurongo hasi ngo barangije baramupfa gusa ntibatubwiye abanesheje barangije bajya gute baramupfa bamwe bari hagati ni umuhanuzi w'ibinyoma abandi ati ni umukozi w'imana abandi ati ni masiya abandi ati noneho barangije baramupfa ntajya mumenyeshe ko mwubarikiye n'ubu ni ikibazo mu by'ukuri yesu kuri wowe ni uvanyeho ibintu by'imyiriro ubu nkubwiye urabona abakirisitu nyine hafi tumeze nguhaye mikoro wabanza ukigurura ati kuri njyewe ni umwami w'amahoro yesu kuri ni mwiza gusa ibyo ni byo twumviye mu rusengero ndabaza umutima wawe yesu mu by'ukuri kuri wowe ni amen amen yenda nibariza abashumba bagenzi banjye mwebwe niba urumva umuntu abwiriza ari kuvuga yesu ukaba wahaguruka ukavuga ati uwo yesu uvuga ntabwo ari uwanjye ni uwawe ntabwo birababaho cyangwa se akavuga yesu uri ahantu ukajya wumva ufite isoni kuba ari bukwitiranye nawe rimwe twahuriye ahantu umupasitori ibyo mvuga ni ukuri hanyuma yari yicaye ku ruhande hahaguruka undi mupasitori kubwiriza avuga ibintu bitabaho wa mupasitori uri iruhande rwanjye mbona yashyize umutwe mu ntebe navuga yaba nanjye n'intwari ndacyahagaze kandi mu by'ukuri numvaga uwantabara nahaguruka nkigendera mwebwe ntibirababaho umuntu akavuga yesu ukibaza bari kumwe uyu yesu avuga ni inde yamukuye hehe Pawulo yandikiye abakorinto ba kabiri ibice 11 aravuga ngo bavandimwe mbagirira ubwo ko satana azabohesha uburyarya bwe nka kumwe yoheje ngo eva agahinduka ngo kuko muri ino minsi hari abantu baza babwira yesu wundi tutababwiye hari abantu bavuga yesu ukibaza ngo yesu wa hehe bamukuye hehe yesu kuri we ni nini tuvanyeho yesu ni nini haleluya watwigishe kare yavuze ikintu cyiza reka nkifashishe yavuze ngo muno minsi dufite abantu b'uburyo bubiri wakoze pasi ngo bagwa mu buryo bubiri abambere bagwa ibumoso abandi bakagwa iburyo hari abantu bakurikira yesu bamara kumubonamo agafaranga yabamara kumubonamo ubuzima bwiza mwahuraga ku mindura ati ye mama pasita senga uracyabirimo mana yanjye ejo bundi mu bubirigi hari umuntu twahuye arambwira ati eee ati mpamvu uracyabirimo bya bintu twarimo muri eto urumva uracyabirimo atashye arangata kandi we duheruka na gisinda nubu aracyasinda nimwibaze nawe amaze kunywa izinga n'iki nubwo ntiyihagarika yarazi ko ndi umupasitori yarangata icyo atangira kunganiza inkuru z'ibyaka naho banywera na hehe ntihangana ndaceceka sinzi ukuntu namenye ko ndi umupasitori bya bintu uracyabirimo mpamvu bya bintu urumva we mbega bakurikira yesu bagera ahantu babona akantu ukagira ngo ntibigeze bamumenya hakaba n'abandi nabo bamukurikira
bata ya akagira icyaba yego akagira icyaba ugasanga ubutumwa bwabo buravuga ngo Yesu ngenda muzi Yesu akura kucyaba nibyo koko Yesu ngenda muzi atanga abagabo nibyo koko Yesu ngenda muzi atanga akazi nibyo koko gusa ibyo nanone sibizo kuko abafite akazi badakijijwe nibihumbi abantu bashaka batazi Yesu nibihumbi abantu barongorwa batamwemera nibihumbi imwe rimwe zacu zigasenyuka izaba zikomeye nibihumbi none se uko ni ngombwa ko bakira Yesu namwe rimubwiza ukuri niba muvuga akazi Yesu si ngombwa nagafite niba muvuga umugore naramubonye ni ngombwa se kumugira ni kimenyimenyerero ngo abangaba iyo hagize ikidakunda Yesu arabona ibyo rimwe rigiye tubashuka ugasanga ubutumwa bwacu turimo turavuga personal experience twebwe njyewe Imana impamagara inkweto zari zihengamye none uyu munsi nambara inkweto zo mu Butaliyani iyo nguza amashati nyagura muri Koto Cafe ubwo nabo ntimurazi ibyo aribyo cyangwa wenda ntawamenye nambara amakoti yo muri Louis Vuitton ubwo mbega kuko urimo urabumvisha Yesu wakoreye none the young men bari aha ngaha bagakurikira Yesu icyitegererezo arisenga wambaye amakoti yo muri Louis Vuitton ntabwo ari uko ntabwo ari icyo twahamagariwe si uwo Yesu tuvuga si uwo Yesu tuvuga bwa butumwa bwahari abantu yaransamuye dufite inzara yananiwe gushira iri mu mara no mu magufa duhora tuvuga ibiryo Yesu ni imyenda Yesu ni imyambaro bavandimwe dukwiye guhindura imitekerereze Yesu ni indege nagiye mu ndege ubutumwa bukaba indege indege kurema Yesu mu by'ukuri Yesu ni inde kuri we ni inde kuri we amen Pawulo yaravuze ngo hari abantu batangaje bavuga Yesu kandi ubu twaseka muri Bibiliya ngo iyo bamuvuga ngo ikintu cya mbere baba batumbiriye ngo ni uburyo bwo kubona indamu mbega Yesu nicyo bamukura baramuvuga ariko mu by'ukuri intention icyo bamuzimu ni uburyo bwo kubona indamu mu by'ukuri Yesu kuri wowe ni nawe itekereza umva rero ya hari n'abandi nabo bapfa kuba beza kandi nabo barakajwe n'abavuga ko Yesu ari indamu ariko nanone baramuvuga ukibazo bari ku Yesu bavuga bamuvana nigeze kumva umuntu yarakaye ngo ari mu mwuka ariko ngo nimugakinishe uri kubundi Yesu baramuvuga muri ngo Yesu ni so cyangwa ni nyoka bamuvuga ko muri Yesu ni so mwandi bagambo yagize ifu yari hambaye arimo aramudutinya ngewe nakishijwe mbora ninya ko bazanyuza mu idirishya usana no gusindabibona bagora batubwira ubuhamya bw'abantu banyushije mu idirishya kandi bavuga idirishya bakabanza bakakwereka akadirishya kangana na kostra ati hari umugore yagiye mu mwuka arangije afata umugabo yari yanze kwiha aramusingasinga amunyuza mu idirishya wabitekereza ati ye baba we mukanya ndanyura mu idirishya we none ukavuga n'ibyo wakoze ukanibeshyera ukajya umureba Yesu asa n'urakaye afite igitsure akumereye atyo nanone uwo Yesu bavuga murumva ari we urakaye niba atari data ubundi ni iki najya mubabwira kimwe mu bizaha gikomeye bashinje Yesu kimwe mu byo yapfiriye baravuze ngo uyu nguyu ngo uretse no kuzigira isabato ngo ahora yita Imana ko ari se bwite mbega ntabwo ubundi Abisirayeli bitaga Imana papa ibi ndagira ngo tubyibuke ariko bakabivuga nk'izina ry'icyubahiro nuko bavugaga ko ari Yehova ye Imana rero nyamwira abantu ngo ndetse uyu niwe mwihariko w'Ukristo ni kimenyimenyi n'ujya mu basilamu basa n'abamuzo bakwirwa iyo uvuze ko Imana ari data ariko Yesu yemeye kubimenera amaraso kugira ngo ahindure Imana data yaravuze ngo ni musenge mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru yemeye gupfa ngo Imana ihinduke data kandi apana papa w'icyitiriro data bwite yabimeneye amaraso reba rero tuba turamuvuga tubwira abantu bari turamukinisha ni so yagukuramo ayo menyo ni so uwo Yesu wubahe
tukarakara cyane tukaku mu rwego twerekana ko twagize ifuhe ry'umwuka. Actually Yesu tuvuga ninde nakwibiza ongera witekereza wese mubwirize umutima wawe iyo uvuga Yesu ubuvuga. Oh, hallelujah. Hallelujah. Reka mubwire ko na Pawulo ubwe yatura akavuga ku ikibazo yagize nuko atamenye Yesu wari yaravuze yandikira Abakorinto arababwira mu bice bitanu turaruzi urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto ibice bitanu uhere ku murongo wa 16 aravuga ngo uhereye none niyo mpamvu tutazagira umuntu tubara tumutekereje dukurikije amaseko ngo kuko iyo mpamvu ngo nuko twatekerezaga Kristo. Yesu impamvu tutamwemeye twamubonaga nka Yesu mwene Yosefu mwene Yesu ugakomeza ukagera kwa Dawidi none uyu muntu avuga ko ari umwana w'Imana ngo amaze kumenya yandikira Abaroma rimwe umurongo wa kane aravuga ngo reka mbabwire ngo Yesu tubabwire ngo mu buryo bw'umubiri ni mwene Dawidi ngo ariko mu buryo bw'umwuka ngo ni umwana w'Imana ngo ndetse n'ikibiha ngo ni uko yazutse mu bapfuye. Actually Yesu kuri wowe ni wirengagize iki kibazo n'intumwa n'uwadutumweho witwa Pawulo nawe byaramucanze rimwe arayoba ngo tekereza Yesu akurikije amaseko harya kuri wowe Yesu ni amen. Atanga imigati we aritanga we ntacyo dufite tutamukeje imwe nigeze kuvuga ubutumwa abantu bone tuvuze gutyo abantu bararakara twadusa naho twaduhombeje imari twaduhombeje business telefona muti bashaka kwese sasa datanga amafaranga reta ayo dufite niyo tuyakeje ariko ni yatuma ajya kumusaraba reka da muzabaze abakiri nyabuga bakiri burya hari abakiri akaba n'abakiri mwari murabizi namwe kaba habakiri we abenshi bazi Yesu ntibanamukene reka yakobo yaravuze ngo mujye mwibuka abakiri ngo niho birwa batukarya zina mwitirirwe kibarikene kagari cyo cyase Yesu ngo abambwe akazi kari gahari kuva mbere Yesu ataraza nawe ibaze gucyamuzanye n'iki hari wambaje muri ushashwa ko Yesu yaze gukora iki yazanwe no gukora iki sidashobora gukora niba usi yatanga amafaranga Yesu ntiyayapfiriye niba isi yatanga umugore Yesu ntiyamupfiriye pasiteri Rwabikinga yigeze kumva ubuhamya ngo ageze muri Amerika afite ubuhamya butajya kuvuga Yesu yaravuze ngo yabyaye amaze igihe kinini ngo ageze muri Amerika rero aritakuma avuga kuri Imana amuhaye urubyaro akabona na Kristo n'umushiduka ariko se yari mu biki ibo iwabo hari abantu hari imiryango myinshi itabyaye kuko itabishaka bahisemo kubana ariko ntibazabyara bakavuga ati buriya ni ubuswa bwo muri Afurika hano birashoboka kubyara nta buhamya burimo turi kujyana icyo ushaka kuvuga yazamwe no gukora iki sidashobora gukora ikintu sishobora gukora Yesu ntiyagipfiriye icyambere isi ntiyatubabarira ibyaha ngo iduhe ubugingo buhoraho icyakabiri isi ntiyaduha imibereho mishya ngo tubeho ubuzima bushya icyagatatu isi ntiyaduha umwuka wera icyakane isi ntiyaduha ibyiringiro by'ubugingo buhoraho icyagatanu isi ntiyaduha isezerano ryo kuzuka icyagatandatu isi ntiyaduha yaduhereza isezerano ry'ijuru bavandimwe cyane cyane aho ngaho Pawulo yaravuze ngo yaduhaye umurage utabasha Petero utabasha kwandura kugajuga ndetse no kubona isi yatanze ibishimo ariko yapfiriye iby'isi itatanze. Hallelujah. Yo, hallelujah. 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 Nyamuru kuvuga Yesu, nyamuru kuvuga. Ariko kugira ngo mwumve neza Yesu yumuye. Umaje mu bundi cyadupfa ni maka Yesu ni Imana, ubundi si Imana. Ni turabizi neza by the way. Tuzabimenya tumubonye mu maso. Tuzabimenya neza. Ariko hari icyo nzi. Umbaje ngo Yesu ninde nakubwira ngo Yesu ni meza y'Imana ni imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana n'ubwiza bw'Imana bupimye unyumve neza bupimye ku buryo njyewe nawe twabubona aho gupfa tukabaho bivuze neza bivuze neza kasubiremo rimwe Abisirayeli bigeze gusara bigaragambya kuri Mose bakajya mu mugabo araje ati Imana yavuganye nanjye Imana yavuganye nanjye nimwe baravuga ati Imana
uramuvugana ni seriye kweri bamwavuganye ngo Imana irabyumvira ngo tugende umbwire abiseri bambare tuzahurire kuri Sinayi noneho mbiyereke maze bakubahe nanjye bantinge urumva iyo gahunda mu bice makumyabiri si njyewe mu kuva bice makumyabiri ngo abibwiye abiseri baranize baravuga ati tuzayibona ati izaza ati sawa ati gahunda ni iyihe ni ukwambara neza mugafura saa tatu mwese muzaba uri ku musozi sinari mpari ariko nibaza ko abagore bahuye ukavuga ati tutayibona murabona uyu munsi ni njye nayo abagabo nyine biyemeye bavuga ati tuba turi imbere abana bari aho mukanya iraza sangahe iraza sangahe urumva hanyuma bakiri aho bakiganira ngo bumva munsi y'ubutaka haratigise baravuga ati ibyo ni ibiki barikarumwa ngo bikarumye bibiliya yabuze uko isobanura ibyo bintu na bibiliya yabuze uko ibisobanura yaravuze ngo habonetse umwijima ngo uvanze n'umucyo utakwegera ibyo bintu bisa bite nimumbwire nawe umwijima bibiliya irakabya ngo w'igikorwa ngo wakora ukumva urakabakaba ati umwijima urumva ukuntu umeze umwijima w'igikorwa ngo umucyo nawe udashobora kureba ngo hanyuma inkuba n'imirabyo biravanga abadamu ati ndashaka kujya kuri tuwarete abana ati mama barabegereye abagabo ati wallahi natwe tufite ubwoba abagabo ngo abayobozi begera munsi ati wowe ukabyara we watubwiriye wayitubwiriye wayitubwiriye imana tubaye ntabwo irazi iracyari cyangugu ati iracyari cyangugu iyi ni adiba adifasi pata ni ya yindi igenda imbere perezida ntaraza baramubwira ati wokabyara tugirira imbabazi ntituzongera na rimwe kuvuga ngo imana ni kubabari genguye ibyo mu baheburayo haravuga ngo na mose yananiwe guhagarara imbere yawe ngo yakoze ibintu na mose yagiye muri kuri mose wakabije imana iramubwira ngo rega ntabwo naje oya ngo ahubwo nagira gusa ngo bisere bijye kunyubaha kandi nawe bakunda mbare inkuru ntabwo ari aho iryohera oya inkuru ntabwo iratanga inkuru iryoha neza tugeze mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice cumi n'umunani imana iragaruka rero ibwira mose ati yuko amagambo mwavugiye kuri sinayi yuko mudashaka kuzongera kumbona ati kandi njyewe sinabaho ntababona tutari kumwe umve gahunda afite rero nzaboherereza umuhanuzi umeze nkawe atari ko we uratandukanye kubera iki we ijambo ryanjye rizaba riri muri we ngo zumvire uwo muhanuzi afite ubugingo Pawulo yandikiye itorero ry'abakorosani ngo bari baratangiye kugereranya Yesu n'abamarayika ngo abure ukuntu amuvuga mu bice bibiri arebwe ngo Yesu mbabwire ameze gute ngo uwo nguwo niwe shusho y'imana itagaragara imana ishimwe cyane ngo uwo nguwo niwe gukiranuka no kurabagirana kwawe ngo niwe shusho y'ubwiza bwawe kubera iki niwe dushobora kureba aho gupfa tukabaho iyo mvuga navuga ngo n'ubwiza buri mezure bapimye ku gipimo kivuga ngo ubugingo buhoraho umubonye wese aho gupfa abaho umubonye wese aho gupfa abaho iyo mpamvu yavuze ngo je suis venu comme la lumière du monde quiconque qui voit moi ne demeurera jamais dans le ténèbre naje ndi umucyo w'isi ngo kugira ngo ugizere wese ataguma mu mwijima ahubwo ababonye ubugingo bwite imana ishimwe cyane imana ishimwe cyane nigeze kuvuga ngo yesu ameze nk'ubugari ubugari ntibabuvanga ntabwo ushyiramo amavuta ntushyiramo umunyu buryoshye bwonyine iyo ushyizemo umunyu buratema iyo ushyizemo amavuta ntibukunda ni ubugari nyine yesu ni ikizira yesu gusa ntavangwa n'amafaranga ntavangwa n'akazi ntavangwa n'umugore ntavangwa n'uburayi aryoshye nkawe gusa Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Ubundi ira presentation yari yo nibagiye mikiri cyangeze muzagishyiremo. Ningaruka muzagishyiremo. Nabibisabiye. Pastor Senga yari umunyabyaha wo gupfa. Yesu arababara. Aramwakira. Ubundi ari njye batubeshya. Nukuri akakuvuga batagise. Spécialiste dans le domaine, je sais quoi, bakakuvuga fata ko bibagiwe cyenge ngewe nari umunyabyaha Yesu arababara nari ndushye aranduhura nari wo gupfa ntagira ibyiringiro mu by'ukuri Yesu agirira neza amen Yesu kuri wowe ni inde mutu amen Pawulo avuga ngo ngo tubabwire ngo niwe kuzura kose k'ubumana unyumve neza kusura kose kuma ngo ariko mu buryo bw'umubiri yego mu buryo bushoboka mu buryo bukunda mu buryo bwagira umumaro kusura kuma kose ngo kuri muri ubu iyo mumenye bavandimwe wamumenye Yesu wamumenye Yesu wamenye uwo ari we umufaransa yabuze uko amusobanura ava ngo Jezi ngo iryo ni ijambo ry'impine ngo ni impine ubundi ntabwo ryuze kugira ngo ryumve neza ngo iyo je iravuga ngo ni Jehova niwe utuma ibintu byose bibaho ngo iyo e iravuga ngo ni eterineri yabaye isi itarabaho ngo iyo haleluya iyo esi ikavuga ngo ni soveri ni umukiza wenyine iyo i ikavuga ngo inike ntabwo ndagakiza kamwe iyo esi ikavuga ngo Yesu ni umwami w'abantu umutware utwara abatwara Yesu ninde kuri we ninde Yesu kuri we najya mbabwire munyemerere pastor cyangwa undi asomere inkuru yanditse muri Matayo mbere kagahinda kari ko kutamenya Yesu wari urabona mu cyanditswe pastor mwatwoherereje mwaravuze ngo uko data yantumye niko nanjye mbatumye ndagira mbereke nitugenda tudasobanura icyo tugiye gukora aho kugira ngo tumutunganyirize tuzamwicirwa nsubiremo nibyo koko dukwiye kuvuga Yesu ariko kuri njye nagusaba ngo ariko ugiye kuvugura muze tinda bukwe experiencing nugenda umusaruro uzaba erega nawe ntibyamutwaye imyaka myinshi yari itatu n'igice gusa none se urimo ntimuwurebe icy'ingenzi ni ukumenya Yesu somera pastor Matayo ibice 25 mbere ku murongo wa 14 ni inkuru itari ndende cyane kujya ku murongo wa 30 Matayo 14 kugera ku murongo wa 30 Bibiri iravuga ngo bizaba nk'ibyo umuntu wari ugiye kuzindukira mu kindi gihugu ahamagara abagaragu be abasigira ibintu bye aha umwe amuha itarano eshanu undi amuha ebyiri undi amuha imwe uko umuntu ashoboye arazinduka 16 uwo mwanya wahawe itarano eshanu aragenda arazigenza agenzuramo izindi itarano eshanu n'uwahawe ebyiri abigenza atyo agenzuramo izindi ebyiri ariko uwahawe imwe aragenda acukura umwobo ahishamo itarano ya shebuja 19 maze iminsi myinshi ishize shebuja wabo agaragaraza abarana nabo umubare w'ibyo yabasigiye uwahawe itarano eshanu arazazana izindi itarano eshanu ati databuja wansigiye itarano eshanu dore nazigenzuyemo izindi itarano eshanu shebuja aramubwira ati nuko umugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse muri bike nzakwegurira byinshi injira mu munezero wa shobuja n'uwahawe itarano ebyiri araza aravuga ati databuja wansigiye itarano ebyiri dore none nazigenzuyemo izindi ebyiri shebuja aramubwira ati nuko umugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse muri bike nzakwegurira byinshi injira mu munezero wa shobuja n'uwahawe imwe araza aravuga ati databuja narenze kuri umunyamwaga gusarura utabibye kunika ibyo utagosoye ndatinya ndagenda mpisha itarano yawe mu butaka dore ngiyi byawe urabifite ariko shebuja aramusubiza ati wa mugaragu mubi we wa munyabute we ko wari uzi ko nsaruraho nabibye nkunika ibyo ntagosoye itarano yawe ntiwari ukwiriye kuyiha abagenza nanjye ntiwari ukwiriye kuyiha abagenza nanjye naza ukamana iyanjye n'inyungu yayo nuko ni mu mwake wiwe ufite itarano 10 kuko ufite wese azahabwa akarushirizwaho ariko udafite azagwa n'icyo yari afite
n'uyu mugaragu ntacyo amaze mu bujugunye umwijima hanze niho bazagira bakahayekegera amenyo abandi tutabara amen imana ishimwe cyane uyu ni umugani yesu yaciye arimo asobanurira abantu ibizaba ku munsi w'imperuka ariko yawucaga cyane cyane avuga bya biryo by'abanyarwanda ngo reka mbwire gito cy'undi icyanjye cyumvireho yasaga nk'atongera abigishwa be abagira ati dore ukwe mukwe kugenza umurimo n'abasigiye rero uyu mugani igituma ndawukunda mu by'ukuri wigeze kumvira ikibazo rimwe umukristo ku rusengero rwacu yampaye lifti anahaye noneho tugeze mu nzira arambwira ati pastor ati hari inkuru yo muri bibiliya ngewe ujya imbabaza cyane adesiye ati nkuru iteka ryose iyo mbwije imana ukuri mbwira yesu ngo ujye urenganye ndikanga nti kabisa njya mbwira yesu ngo ujye urenganye ntundakarire ariko ujye urenganye ndabona iyo nkuru ni iyihe ni inkuru y'igisonga yesu yaciye hanze amusize ubusa ndamubwira ndetse gute ati none se wowe usobanukirwa uturiya mugani w'ibisonga yesu yasigiye itaraba uriya muntu waje akabwira shebuja ati databuja natinye ko uri umunyamwaga yamushishije iki ati rengewe iki nicyo ntangira yesu ni umunyagitugu ni kubera iki yanga abamubwiza ukuri uwo ari we urangirwa neza abimbwiye twarihutaga ngo yari yambaye lifti kandi iyo baguhaye lifti ugomba gushaka ibiganiro nyine bijyanye n'inkuru za bose nanjye nyine nagombaga kutuza buhoro buhoro ariko bituma nicara ngo ntekereze nicara ndibaza ko ariko se koko ubundi ko ariyo yayo uyu muntu yazize iki uyu mugaragu yazize iki mwebwe uko mu byumva yazize iki yasigiye abantu ngo bagaragu icyo nkundira inkuru isobanura neza ubuntu bw'imana uko bukorera muri twe ngo shebuja yaraza abagaragu be icyo turacyemera icya kabiri ngo akamenya ko uyu ashoboye gucuruza byinshi aramuzi mu bunyangamugayo amuhereza eshatu uyu nawe yari amuzi aba ati ntanganya n'uyu murava amuhereza ebyiri azana n'uriya nawe aravuga ati mwamuhereza imwe ntazasigara abuze abantu avuga amagambo akwiza wumva yari amuzi ko adashobotse aba ati nintagira icyo mvuga noneho ntacyo izakora aramuhereza imaze muzigenzure baragenda kuzigenzura no kuzicuruza baracuruza barakubara shebuje yasize atababwiye igihe azagarukira yego iryo ni ihame hanyuma ngo baracuruza igihe kigeze ntatabuja rero araza aje uwa mbere ati bose ni ukuri ntabwo ntagize vide murabizi ko yari yarateye twaragerageje kureba none byagenze bite dore ngizi izindi eshanu shebuje aramureba ati wowe mugaragu mwiza injira mu munezero n'abateguriwe ibirori uyu munsi kureba kandi uri umugaragu mwiza ntawe yigeze agaya uko yakoze icyo turakijyana injira mu munezero ushoboye uwa kabiri nawe araza ati nanjye nagerageje havuyemo izindi ebyiri nawe aramubwira ati nawe ni sawa injira mu munezero wa shebuje igica nawe rero araza nawe barateremye araje ati bose ngewe vurema ntayo nacuruje impamvu ni ndakuze atunze ute icya mbere uri umunyamwaka icya kabiri usarura aho utarugiye mu yandi magambo uri umujura icya gatatu nari nzi ko nibeshye ngahomba nabura n'ibyanjye n'ubuzima kuko wankuraho kandi ati wa mugaragu mu bintu wumva rero ikibazo aho kiri wumva ikibazo aho kiri izi tarano zigereranywa n'impano yesu yaduhaye ngo tujye kumukorera uyu databuja uvugwa nta wundi ni wowe wivugaga yego aduhamagara duhereza impano akurikije ubushobozi dufite nagira ngo mbabwire umusaruro dutanga ushingira ku mitekerereze nuko tuzi databuja urangije umusaruro dutanga ntabwo ari uko waririmbye neza si uko wasenze cyane oya burya ibyo ukora wakagombye kwibaza ngo databuja nkorera ateye ate yatekerezaga ko shebuja ari umunyamwaka ubu mbivuze ntabwo ati mbega igisonga kiwe ntabwo uzi ko cya gisonga cyari kibi inyamara mu kanya urasanga nawe ari ukumeze ngewe nzabaririmbye ntabwo uzi mbivuga kare babiretse muhura ukomeze kuririmbaga wabirekeshejwe n'iki uragira ngo yesu azajye ikubitire turi kujyana ibyo ntabwo umwana babonye hari abantu baretse kujya mu rusengero igitangaza iyo ndwara iri hirya no hino ku isi mwene data itorero usengeramo ni irihe
nyama tero yubu nabo nyerana niranyi nahisemo kuba mu rugo ntasiburira ubugingo buhoraho kubera ko databuja bakorera ntago bamuzi bazi ko bibeshe yabarimburana n'ubuzima bwabo bazi ko databuja yibeshe ari umugabo w'umunyamwaka ntajya mubaze Yesu ukorera umuzute umuzute ese koko n'umugabo w'umunyamwaka muratekereza Yesu ari umuntu utagira ubwenge ku buryo amaraso yamennye wowe ngo agucungure yakwemerwa apfa buheriheri kwe Yesu ubu Yesu abutwa na Leta y'u Rwanda vraiment nayo yihanganira abakozi igashyiraho riyamu ngo itoze abakozi kugira ngo bagire ubushobozi bagire capacity building n'ibindi ko Leta y'u Rwanda si byihangane Yesu yaguhamagaye ubundi ntiyahamagaye abashoboye aba yahamagaye abashoboye icyo ashaka umuzute umukorera umuzute erega ntabwo ari uyu wonyine nusoma hasi 31 ngo akaga kazaba n'abazamwegera 31 ngo bazamwegera bamwe abashyira iburyo abandi abashyira ibumoso umbaho ngo bari iburyo ngo azababwira ati bavandimwe ndabashimiye nari nshonje murangaburira nari nambaye ubusa muranyambika ndi mu nzu y'imbohe muransura ngo bamwegera ati ntabwo ariko rero dushinga ariko witubeshyera wowe wafunzwe ryari se ko muri bizine fitirati hajya yabagura umugi wowe wagiye mu ryari ababwire ngo uburyo bwo mwabikoreye umwe muri bariye ninge mwabikoreye kumva rero bagica nabo bazi abamumenye nabi abamumenye bamwegere bamubwira ati uratuzize iki mu byo twebwe n'iki tutakoze muri za ni tempo harimo amazina yacu muri vivante baratuzi twarasirivye frere uratuzize iki bamubwira ati nari ndwaye ntimwagaburira nari nshonje n'ibindi bamubwira ati ni ukuri kw'imana yo mu ijuru iyo tumenya kurwaye tuba twaragusuye ni ukuri iyo tumenya kushonje tuba twarakugaburiye ni ukuri ntabwo twamenye ndagira ngo mbabwire nicyo kibabaje hari abantu bakorera imana batazi aho bayikorera hariho batazi uburyo bwo kuyikorera ubwo aribwo none wowe Yesu umuzi uti amen amen niba ukeneye kuko hari abantu batuvangira mu by'ukuri na Paul yaravuze ngo baraturosera hari abantu batuvangira basubiza inyuma bagasibura ibyo twabibize kuko bavuga Yesu batazi neza bavuga Yesu batahuye bavuga Yesu batatuje ngo banze abakoreho bumve imbabazi ze bumve ubuntu bwe babone kujya kumuvuga amen ariko ngarukije aha ntabwo naba ngiye gusubiza ikibazo cya nyuma ariho ndangiriza urambaza ati none singire ne kugira ngo mumenye nakora iki kugira ngo mumenye nagira kumenyeshe ko ntabwo ari ishuri babyigamo oya ntabwo Yesu bamwiga mu ishuri nakunze imana cyane uzi impamvu iyo baza kuba mwiga mu ishuri abatarize baba babaye marginalize bazapfa batamubonye ahubwo Yesaya par contre yaravuze ngo iyo nzira izitwa inzira y'ababana ngo n'abagenzi baba ari abaswa ntibazayiyo urumva neza ntibisaba amashuri ntibisaba sona by the way na donkure kada na diku bisaba gusa ikintu kimwe kumuhishurirwa Yesu ntibamwiga baramuhishurira turajyana nshuti yawe yego Yesu ntibamwiga baramuhishura Paul yandikiye abakuru na Efeso arabwira ati bavandimwe numvise ibyo kwizera kwanyu birampimbara biranezeza mu mutima numvise uburyo kwizera kwanyu ni igihangange ati nanjye maze kubyumva rero sinsiba kubasengera kugira ngo Imana se umwami wacu Yesu iboherereze umwuka wo guhishurirwa maze bitume bigira gute muyimenye tuyimenyera hese ubwiza bwayo buri mu maso ha Yesu muribuka umunsi umwe Yesu yavuze amagambo ngo canga abigishwa barangije Filipo aravuga ati birakabije wirekera kutuvana umva ikintu kimwe twereke data wa twese gusa biraba bihagije Yesu ati wallahi n'igihe tumaranye wari utaramenya umbonye ababonye data umbonye ababonye data urambaza ngo mwereke data arasarya asate se
asateyesu asanineza asateyesu asana gakiza asateyesu asano kwicisha ngufu asateyesu asano ukunga rwa kabura rugero asateyesu asano umutangi impuhwe akazura abanyabyaha nkaka asateyesu yemera batarabo kwemerwa asateyesu reka mbabwi ningaruka nzabigisha iri zina nishya namenye muri yesu bibiliya avuga ngo yitwa amen uratekereza ngo ni mu byahishuwe yaravuze ngo uwiyita amen aravuga ati buryo iryo jambo rirakabaho amen biravuga ngo bibe bityo kubera iki pawulo yaravuze ngo amasezerano yose n'ibyo imana yadusezeranije ngo muri we nimo yego na amen biri ine yesu reka mbasabe mpaguruke tuvuge ngo yesu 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 ntabwo batanga amafaranga ntibabirwanye yesu baramuhishura bamuhishurwa gute se kandi bise baravuze ngo birya bicaye abarambiwe batashe bamwicaye gato umupasiteri umwe yarwaje umwana ngo arwaze umwana araremba pe iki gitekerezo nagitwaye pasiteri wanjye kandi twarabyumvikanye ngo ndagitwaye uzajye wemera gikoresha noneho ngo amaze kurwara araremba yari umwe umwana w'ikinege kandi ngo yari inshuti y'imana arangije abwira imana ngo ariko ibyo uri kwigira ni ibiki nkiriza umwana ubu wowe yaza kuba ari wowe urwaje yesu umugira ni umwe kuba izi ko ni inshuti yawe ngewe nakwigira nk'ibyo wigira ngiriza umwana ngewe nawe turi inshuti nanjye ni ikirege ngiriza umwana nk'uko nawe ntakurya ngiriza umwana noneho ngo imana iramubwira ngo rega wirakara ngo ni uko njya ngenza inshuti zanjye noravuga ati yaba wowe nagatangaye impamvu nawe ugiranye ati niba ari ukugenza abantu niyo mpamvu ugira inshuti yesu yesu abamushaka ntaho bajya bamutegereza nk'aho ngo tutakubonye tuzakira tugira dukoze ni wowe soko y'ubugingo ni wowe burya petero nta kindi yarushaga abandi murabizi n'amafuti yahoraga abazanira ibibazo yatanze ibitekerezo bicuramye yavuze rimwe na rimwe ahubutse nta petero yari yaragowe akagakunda yesu rimwe imana aramurebye ngo utekereze igice kimwe aramureba ati ni umwuka wa data ukubwiye ibyo ni kimenyimenye zubaka itorero kuri wowe hasi paragrafu yo hasi abarongi yarashanitse atuwe ntabwo uzapfa yesu ati satani v'inyuma wawe undi nyine batekereza yahoranaga amajyambere rimwe rero yesu avuga amagambo avuze amagambo ngo abantu baragwa baragwa ngo bakajya bamureba ati wanahe ntitugaruke uzamenye ko twasaze basubira inyuma abandi ati janya cumi na babiri barasigaye bavuga ati homba humboka turajya heza ubwato baramutwaye bizinesi yarahombye turajya heza baguma barabareba petero aramureba ati wanahe ni ukuvuga ibintu bitumvikana wowe ni wowe ufite amagambo y'ubugingo warakubonye ibyo uvuga birahebuye uri ikibirengeye urahebuje yesu aramureba pisha n'icyo mukundira n'icyo mukundira amen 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 yabawe haleluya petero y'ubwo bagiye kumwica bamukangakanga bari baramenyereye gukangakanga muri bwa bwoba rimwe amaze kuzura umwuka arabare batereka mbabwire rega uri tubabwire yesu tubabwire ntabwo ari amagambo n'imigani twakurikiye n'uwo twikoreyeho uwo twiboneye ijambo rye rigakiza niwe jambo w'ubugingo ntabwo ari imigani twakurikiye ntabwo ari filozofi z'ibitabo twasomye oya z'ibitabo twasomye ntabwo aribyo bizi gutari baramwegisipiriyensinga baramwumva yesu ngiye gutera ubwoba niba utaramva mubwiza uko ariko nabyumva se simbyumva ngiye kuriya mutipe aravuga cyane ariko ngiye simbyumva no poroburemu umubwiza uko ati basi nkoraho mbyumva si amarangamutima indi indi mbere
narishuriwe yese ndamubwira ati utiyemera ndakuze uburaje uzamura intugu ni umwuka wa data ubiguhishuriye ni nayo mpamvu nanjye nzubaka itorero kuri urwo rutare rwo guhishurirwa yesu yego hanyuma babaje ati tugiye Yerusalemu kandi ntakabuza umwari w'umuntu azagambanirwa petero baravangiye bati ntabwo uzapfa atangira kumva inyuma satani hanyuma 17 ibice 17 aratekereza ngo ahita afata inkingi eshatu yakobo yohana na petero ngo bazamukana ku musozi kugira ngo akire iki yongere abiyereke kugira ngo bongere bamumenye ukeneye kongera kumenya yesu ukeneye kongera gushimira yesu amen amen yesu ukajya umuvuga nta mafaranga arimo yesu ukajya umuvuga nta nkweto nziza zirimo Yesu ukamuvuga atari uko imyaka yabaye myinshi wagumiwe cyangwa warongowe kare Yesu ukamuvuga akakubera Yesu ingingo umwuka wera aguhishurira Yesu kandi nanjye nicyo cyifuza buri gihe umwaka urangira burya nzi ko biri buhinduke sinzagaruka sinzagaruka umwaka uzongera urangire nize nanjye namutumbiriye tu kandi nta mutumbiri uzakorwa n'isoko mwana w'abarundi ndamureretse kugeza igihe nzamubwira ngo paka nkubonye ni niye nawe imyaka izaba imyaka ariko turushijeho kumusobanukirwa no kurushaho kumumenya isi ni bw'izuba yesu ariko muragira ngo twarushaga ubwenge pawulo yari umuhanga w'inyoza wize amategeko imwe yavugiye imbere ya felix aramureba ati we urashaka kumenya umukristo we ngo yihagararaho ariko yatsinzwe ngo ubundi mushikiwe mu gitondo hatanga hari umugabo uvuga ibintu iyo nkuru iri kuva sinzi gukabya mu kuri ko byanditse navuga mu byatuzwe n'intumwa ngo bamushyiraga bamujyanye i Roma ngo aravuga ibintu ariko ibintu kabisa biteye ubwoba ngo hamagara rero umwami witwa Agrippa n'abandi ngo b'abanyacyubahiro ngo baza kugira ngo Paul babwire ngo aravuga ngo umwami Agrippa ubwoba buramwisha ati mubwira ahagarara azakomeza atuzi ko amaze gato umwanya yari ngiye kubaho atuzi ko ushakiye kumenya umukristo ati ku Imana ati cyamukaba we uretse izi ngoyi gusa ubundi Yesu akakugeramo na Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane yagiye kubwiriza aba mu mujyi wa rukomeye witwa Bakurinto w'abacuruzi aravuga ngo ubwo nazanye iwanyu nashyize filozofi hasi nashyize amategeko hasi sinaza mbabwira ubwenge n'ibihamya nyamurenge twakoze ibi iyo muri 98 twakoze oya sinababwiye ubwenge nahise kutagira ikindi mbabwira uretse Kristo Yesu wabaye uwaguwe namuvuganye imbaraga ndetse n'umwuka Yesu inde Yesu reka ndecya najya mu mabakundisha basi nabapenda basi pe noneho nongere mbabwire tuzamuvuge ariko urifuza kumuhishura icyamba akongera akatwiyereka amen amen uzabaririmbye batahishuriwe yesu yaratuzanye ariko ni gatoyiho abaririmbye batahirimbye yesu batahishuriwe yesu inganzo irenguka murabizi mushobora bavuga ngo inganzo yegutse inganzo irenguka ukajya wumva arimo araterateranya ruya yesu yeye nyine ariko yesu yo yaje yahishuriwe yesu amen kandi nyine bari abantu barimo baradukamera nibo bazadukorera ishyano hari nibo bazadukorera ishyano mbega ubukirwa ngo navuye kuri hit ubundi hit ni iyihe yesu uri kuri hit nyabo utazayisaza iyo ntizasaza Yesu abaha umugisha niba utaramumenya rero niba utaramwakira atarakubera umwami w'umukiza this is your opportunity this is your time Imana ibaha umugisha mwinshi amen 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 reka twongere Imana amashyi menshi kuko ijambo ry'Imana bene data azafunga bakeneye hano mwihuse icyamugayishurirwa yesu ahantu arangirije ubundi yesu ni nde yesu arenze kwishyura minervari yesu arenze kuba yarakurinze mu bihe bazo waciye ubundi yesu ni nde ukeneye kumwishurirwa bibiliya iravuga ngo uzambaza izina ry'uwiteka azakizwa umva bariyo dusoreze hano hantu bibiliya iravuga ngo kikonge invokera le nom de l'Éternel sera sauvé. Whoever will call upon his name, whoever umuremure
uwize umugore umugabo umugufiya uwigikara apfa kuba gusa yambaje izina ry'Uwiteka apfa kuba gusa ahamagaye iryo zina umukozi w'Imana yaduhagurukishije numva ngo zahantu ngo twaturiye Yesu twote twaturiye Yesu ariko ukeneye kongera kumwambaza ukaba ngo ndagukeneye ongera unyiyereke ongera unyiyereke ahantu narabatijwe ariko nasubiye inyuma nakuvanze n'ibyaha nakuvanze n'isi nakuvanze n'ibindi yatubwiye ngo Yesu ameze nk'ubugari ntavangwa birashoboka ko wamuvanze wasubiye inyuma ndagira ngo musabe bene data niba turi kumwe ukaba ushaka ubuzima bwa Kristo ntabwo ari ibintu by'abatarize ntabwo ari ibintu by'abantu bari aho bari demode ntabwo ari ibintu bigezweho n'ubuzima buhoraho n'ubugingo bw'iteka ryose n'ibyiringiro bya none n'ibyiringiro by'ejo hazaza niyo mpamvu udakojeje isoni niyo mpamvu udakojeje isoni kwakira Kristo mu buzima bwawe ubu mukanya uri kumva ubwoba urumva ushaka gukizwa ariko ukumva ko atse nabishobora nabishobora ndagira ngo nguhamagare uyu mwanya ndagira ngo nguhamagare uyu mwanya uzamure ikiganza cyawe niba wumva wifuza uyu Yesu watubwiye niba wumva wifuza guhishurirwa uyu Yesu zamure ikiganza cyawe maze ubuzima bwawe Kristo uvuge ngo ndashaka kunyiyereka narakumenya ariko n'uyu munsi ndagukeneye ushaka ubuzima bwawe Kristo zamura ikiganza dusengane nawe ntabwo bikojeje isoni zamura ikiganza cyane ndagira ngo ukizamure hari umwana wazamura ikiganza hariya zamura ikiganza ushaka ubuzima bwawe Kristo ushaka ubuzima bwawe Kristo ndabasaba mwihangane gukoma amashyi bamwe mwihanganye gukoma amashyi Imana iguha umugisha zamura ikiganza kuko dukore mudufashe mudufashe ushaka uyu Yesu arenze idini arenze kubatizwa no guhazwa no gukomezwa no kwitwa pasiteri no kwitwa umudiyakoni arenze kutunze bibiliya n'igitabo cy'indirimbo uyu Yesu Kristo ashobora kukwiyereka mu buzima bwawe kandi ubuzima bwawe ntabwo bwaguma ari bwa bundi wowe wazamuye ikiganza ndaza kugusaba uhaguruke haguruka dusengane nawe uyu Yesu akwishure nakunze uburyo yajyanye Petero na Yohana na Petero Petero na Yohana na Yakobo akajya kubiyereka uyu Petero wari waramuvanze tanto amubwira byiza ubundi akamubwira bibi ariko amwiyereka ukundi Petero aravuga ngo tucingando turaguma hano no iyi presence ntabwo twayivamo ndagira ngo ngusabe ubu buzima bwawe Kristo nta soni biteye Pastor Senga hashize imyaka 23 yahaye ubuzima bwe Kristo yari umunyedini yatubwiye ngo tujye tumwita ni umunyabyaha wababariwe hano hari imbabazi ndagira ngo wowe wazamuye ikiganza uhaguruke dusengane nawe haguruka dusengane nawe haguruka wowe ushaka uyu Yesu wowe abantu benshi